Hey guys, ndagusuhuje cyane, nongeye kubaha ikaze kuri YouTube channel yanjye Love for Guitar. Mbashimira cyane guys, ndabashimira cyane, mwarakoze last time. Comment zose mwarakoze cyane, ndagushimira cyane wewe wakoze subscribe na utari wayikora, ndizera uri bubikore, urabinkorera ukandaho hasi kuri iryo bara ry'umutuku, kandi subscribe nibwo bufasha nyine ubumaye kun supportinga, niyo support ubumaye ikomeye, kandi kuri iyo nzogera kugira ngo ujye ubasha kubona buri video yose nshyizeho, ujye ubona notification. Hanyuma uyu munsi tugiye gutangira noneho urugendo rwa gitari. Wowe ufite gitari hafi aho, wowe ushaka kuyimenya, tugiye gutangirana uyu munsi. Uyu munsi tugiye gutangirana twiga ibice bya gitari, tugiye kureba gitari nyirizina, ayibona nayizanye. Tugiye kurebana hamwe ibice biyigize, turebe amanota abiri. Munsi turigana amanota abiri. There is no need to rush nago. We are not rushing, dufite igihe kinini together. So turiga amanota abiri, inota rya do cyangwa si, twige na sol cyangwa se g. Hanyuma turi guko bayafata, nyuma yo kwiga uko bayafata n'uko bayacuranga nyine, twiga indirimbo irimo ayo manota abiri. Wowe ufite gitari hafi aho, nujye kure uramenya uyu munsi gufata inota rya do n'inota rya so, umenye n'indirimbo noneho irimo ayo manota abiri. Twagiye nk'uko nabibabwiye, tugiye kwigana gufata inota rya do cyangwa se si hamwe na g cyangwa sol, biterwa nyine ubwo abakoresha French ni si na sol, ni do na sol, abakoresha English ni si na g. So ayo manota nkuko nabibabwiye, iyi no mirya ni itandatu, dufite imirya itandatu kuri ino gitari yacu acoustic, hari n'izindi za zifite ine, bitewe nyine n'icyo ikora. Noneho ino mirya tukagira n'icyo bita amakaze cyangwa se fret. Gitari nyine yagira amateri magiye atandukanye, ubwo biterwa n'ururimi wisangaho, ubwo ndajya nkoresha kazi. So inota rya do turifata gute? Gitari ni uku nguku bayifata, kugira ufate gitari neza, ubundi hari ukuntu ushyira kuguru kumwe hejuru kundi hasi, ku buryo urumva iri uyifashe neza nyine. Noneho inota rya do nababwiye tugiye kwigana uyu munsi turifata gute? Dufata iyi no mirya nabwiye ngo ni itandatu, ubwo muri kaze ya mbere iyi ibanza bamfashe babibereke neza tujyanirane. Iyi kaze ya mbere turafata nuwa ngo iri nota rya do dukoresha izi ntoki eshatu, izi ngizi nizo dukoresha dufata inota rya do. Ubwo uru rubanza urunguru rurafata umurya wa kabiri duturutse hasi, umurya wa kabiri muri kaze ya mbere, kaze ni ibinaberetse, umurya wa kabiri uru rutoki uru rwo hagati rurafata umurya wa kane muri kaze ya kabiri, urunguru rusigaye rurafata umurya wa gatanu muri kaze ya gatatu. Babibanyerekere neza kugira ngo ino turifate neza, umakinga sure ko urutoki rufashe ku murya umwe, iyo ufashe umurya umwe ukaryamira n'undi ntago ijwi risohoka neza. Nana iyo ufashe gutya umurya wa kabiri, uwa kane n'uwa gatanu mu makazi agiye atandukanye uko yegerana, iri ni ryo nota rya do, urumva ko rivuga neza cyane. Noneho hari n'uburyo bwo gucuranga, iyo ucurangiye imirya icyarimwe, imirya iyo uyimanuriye icyarimwe, ubu ni strumming. Noneho hari n'ukuntu ukubita umurya umwe umwe like arpeje, ubwo uri gucuranga arpeje nyine. So ubwo iri ni ryo nota rya si, naho ngo wowe ushaka kumenya gitari uyifite hafi usubire inyuma urebe ukuntu nabivuze, ubikore gutyo nyine, ukamekinga shobora ko watsindagiye. Birababaza iyo ugitangira, intoki zirababara nyine, ariko iyo umaze kumenyera nyine ziramenyera zikajya zibikora neza. Iyo ugitangira urababara, ariko ushaka kumenya kwiga gitari ntabwo ucika intege kuko urakora nyine ukababara ugakomeza, ariko nyuma ukazabona umusaruro nyine w'ibyo waruhiye. Ubwo twamenye uko dufata inota rya do, ni umurya wa kabiri
umurya wa gane wa kane n'umurya wa gatanu ya iri n'iryo nota rya do ndakeka mwaribonye iyo turi curanga duhera iyo turi gucuranga duhera kuri uyu murya wa gatanu tumanura ya gutye iri n'iryo nota rya do sorry noneho tugiye kwiga ubwo irya mbere turaribonye wowe ushaka kumenya gitari kwiga gitari ntabwo umuntu acika intege iyo utangira birakurushya ariko day by day urabimenya pe biraza ntucike intege inota rya kabiri ni G nk'uko nabibabwiye cyangwa sol sol noneho tuyikoresha dukoresha izi ntoki eshatu do nababwiye ko ari izi ngizi izi noneho sol yo dukoresha izi ntoki eshatu tuyifata wango uru rubanza nyine uraza gufata uyu murya wa gatanu muri kaze ya kabiri babibanyerekere neza sibyo tujyanirane uyu murya wa gatanu muri kaze ya kabiri iri no uyu uku nguku ufate uyu wa nyuma none uyu wa gatandatu akagahera kaze gafate uyu wa mbere uturutse hasi urabona ukuntu ndifashe iyo turicuranga duhera hano hejuru like gutya nabwiye ngo iyo ucurangiye imirya yose hamwe strumming iyo ukoresheje umurya umwe gutya ni arpeje kuko nabibabwiye ino niyo bafure nyine nibwo niho ijwi risohokera nabibabwiye ndi gutangira so twabonye uko dufata do na sol wowe ufite kuraje yo kumenya gitari niba ihari aho hafi nushaka kuyifate tujyane ndabizi neza ko urabikora pe nawe utafite uburyo wifite aho hafi ubirebe ubimenye aho ari hose aho uzayibona iri uzayifata ubicurange uko babibonye kuri videwo uzabishobora ngo ikintu kigorana undi muntu ari kwiga gitari bwa mbere gufata inota urabishobora nyine byo na soro ahubwo guhinduranya nibyo bigorana iyo umuntu ari gutangira ariko nk'uko mubizi nyine practice makes perfect uko usubiyemo kenshi urabikora ngo utangira nyine byanga bikugora ariko like urabikora like ugafata do so njye ntangira kwiga gitari aka gatoki ko hasi ntago kazaga ngo kukumenyera nyine byarangoye nawe uri gutangira biraza kubanza kukugora ariko nudacika intego urabikora ngo ikintu urarwana nacyo ni ukwiga guhinduranya kuva muri do ufata so do sol do sol noneho tugiye naberetse uburyo nyine amanota ngo uragumusubiramo kwiga gitari ntago urambirwa ntago warambirwa like uyikunda nyine ntago birambirwa ufata inota rya do twabibonye sol nabyo twabibonye do sol ntabwo noneho ukuntu ndi kubikora ushobora gucurangira imirya yose imwe biterwa na beat ushaka gukora uko uzagenda ubimenyera nyine wowe ubwawe mu mutwe birizana bitewe n'indirimbo ushaka kuricuranga n'uko ushaka kuyumva ariko iyo ngiye kubigisha irimo ano manota abiri gusa yitwa muhoza wanjye sinzi niba ari ryo zina ryayo ariko ni kuriya muhoza wanjye wandutiye benshi like gutyo I'm not good in kuririmba nyine ntago ari sawa cyane ariko ndagerageza no ukuntu ndayicuranga nanaberetse nimfata inota rya do ndajya manuka ahangaha bamfashe babereke ahangaha ndajya manura gutya nkubita umurya umwe ni amanota abiri gusa ariko hano ndi kubereka uko ndajya mba ndi kuhakora kugira nawe nufata gitari ariko ubigenze kurikira urebe naho ndajya manura umurya umwe nababwiye ngo niba dufata inodo turacuranga duhereye ahangaha kuri uyu murya wa gatanu tumanura nidufata sol akangaka kamenyera gatinze ariko wowe ushaka kumenya gitari kazamenyera urababara ariko urabimenya akangaka nitujya gufata sol turahera none hano hejuru mu gihe do duhera kuri uyu wa gatanu none ukuntu ndacuranga ndajya manura gutya nzamuka inshuro eshatu ndamanura akangaka ngo ndi gukoresha izi ntoki ebyiri gusa aka kari kumanura
at the same time akakagahita kazamura ino mirya itatu nago kayizamurira rimwe ni rimwe kabiri gatatu like ndi kumanura nkageza kuri uyu murya uhererana n'uwa nyuma none nkahita mfata uyu wa nyuma iyi ngiyi itatu nkayikubita nzamuka ngo ndi kumanura nageza ahangaha nkahita nzamura ino mirya itatu twagiye noneho indirimbo nago nzi neza lyrics ariko ndagerageza nana niwe muhoza wanjye wandetiye benshi mwiza we ngo ncuranze muri amanota abiri gusa nabigishije do na sol ngo ni yari amanota abiri gusa ngo ndi kumanura nageza ku murya uhererana n'uwa nyuma nkazamura ino mirya itatu gusa nibyo ngibyo ndi gukora ndakeka uri bubikore neza nufata akanya ka ugasubira inyuma ukabisubiramo neza ya zawanye wamutiye benshi ikindi ngo ino iri nota rya do ndi gucuranga inshuro ebyiri mu birebe neza inshuro ebyiri mwiza we urumuziranenge nabibonye ngo ndi kuhakubita kabiri nkahita njya kuri solo nibyo ngibyo byari iby'uyu munsi birahagije ku muntu ushaka kumenya gitari wajya usubira inyuma ibintu nkweretse ubisubiremo neza ubutaha tuzakomeza n'izindi ndirimbo tugenda twiga andi manota gake gake hanyuma urasubiramo bebe urebe ugerageze nyine nawe tuzagerana kure nyine with gitanda kwifu wewe ufite courage yo kumenya gitari ndakwifuriza kugera kure ndakwifuriza kumenya byinshi kuya gitari udacitse intege ugera kure pe so reka tuzongere ubutaha muri video yindi y'ubutaha please subscribe kuri subscribe mwandira aho ngaho kandi no kunzogera kugira ngo buri uko nshyizaho video ujye uhita ukabona so guys musubiremo nyine mubimenye ndabifuriza amahirwe kumenya gitari kugera kure nyine kuko gitari ni igikoresho kiraryoha cyane kandi for this channel tuzenda tubona ibindi byinshi byinshi byiza cyane birenze no gucuranga gusa bijyanye na gitari so na ubutaha mwakoze cyane ndabakunda.